natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye ku birenge byawe Yesu niho nzindukiye Mana ndagushimiye ntabwo ariyo natahanye ku birenge byawe niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye Yesu we nababaririwe ibyaha we yego sha yego di ibyo bimbaze umuntu Yesu abukubita akabukura iyo amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye ku birenge byawe niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye nukuri ibyo nazindukanye Yesu biri wabihinduye ibyiza Yesu we ariyo natahanye amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye inera Imana yego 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 tamba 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 tambira Imana igitondo nk'iki vugisha ukuri amarira wazanye niyo wasubiranye iyo wagiye gusenga hoya ntibibaho Yesu ushimwe Yesu ushimwe haleluya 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 amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye ngiyo shalom rero shalom y'iki gitondo ni ngo ku birenge bya Yesu uko waje si gutaha shalom y'iki gitondo iravuga ngo ku birenge bya Yesu gumaho hafate hakomeze garuka kandi upfukame ku birenge bya Yesu garuka kandi garuka ntusubireyo garuka ntihagire ikikubeshya ngo ugume aho ngaho oya garuka ku birenge bya Yesu Yesu agutegeye amaboko zinduka usenge zinduka ushime zinduka ubwira Imana ibyawe zinduka winginga Imana zinduka utabaza Imana haguruka ramburira Imana amaboko uyishime umwami asingizwe Yesu ahabwe icyubahiro reka dusome Yoweri 2 turava ku murongo wa 23 tugere ku wa 24 niryo jambo dutangije iki cyumweru cyangwa se tugiye kwizereramo kuri uyu munsi wa mbere w'icyumweru haravuga ngo muri Yoweri 2:23 kugera kuri 24 haravuga ngo noneho munezerwe bantu b'Isiyoni mwe mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere 24 imbuga zizadendezwaho ingano kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare amen umwami ahabwe icyubahiro umwami asingizwe ijambo ryo muri Yoweri uyu munsi uhanuzi bw'uyu munsi uravuga ngo noneho bantu b'Isiyoni noneho mame Benezeri nawe ushyiremo izina ryawe ushyiremo izina ryawe ushyiremo aho utuye ushyiremo igihugu utuyemo kuri uyu munsi muri iki cyumweru dutangiye ushyiremo wowe ubwawe nanjye nibuke nishyiremo ngo mwishimire Uwiteka iki ni igitondo cyo kwishimira Uwiteka ukumva wishimiye Imana ukumva Imana irakunejeje ukumva Imana ni nziza ukibuka imirimo noneho mwishimire Uwiteka Imana yanyu haleluya kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye isezerano ry'uyu munsi ni uguhabwa imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye haleluya hari igihe imvura igwa izanye akaga n'amakuba ariko iyi mvura yo ku rugero rukwiriye ni imvura y'umugisha muri byaririmbira bavuga ngo Mana utuvubire imvura y'umugisha iyi ni imvura y'umugisha hari umugisha rero w'iki cyumweru haleluya haleluya n'Uwiteka wabyemeje n'Uwiteka ari mu ijuru rye ruvuze ngo mbahaye kandi ndakiriye mbahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere
Haleluya. Hari igihe Imana yigeze kumanura umugisha, hari igihe Imana yigeze kugira neza, hari igihe Imana yigeze kwitamurura, hari igihe Imana yigeze kukwiyereka, hari igihe Imana wigeze kuyibona yewe hari igihe Imana yigeze kukuvugira, hari igihe Imana yigeze kugira icyo ikoze imanura umugisha urawubona, uwubonesha amaso, umugisha w'amagara, iwubonesha amaso gukura ku gisasiro cy'uburwayi, umugisha wo gukira ibibazo wari urimo ubibonesha amaso ubona ubivuyemo, umugisha uramanuka urawubona mu buzima bwawe. Imana igukura ahantu, Imana ikugira neza, Imana iraguha, Imana iraguha kugirira neza, iguha ibifatika ibyo urebesha amaso, umugisha w'agakiza, Imana iguha agakiza, ikugirira ubuntu. Imigisha ni myinshi. Haleluya. Iki gitondo hari umugisha ngo noneho Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye. Iyo ku rugero rukwiriye ni umugisha, ni Imana izi ibyo dukeneye, kandi tuvubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba ngo bwa mbere icyo gihe data yigeze gukora. Hari igihe Imana yigeze gukora mu buzima bwacu, ndayibona, ubwawe urayibona, nanjye narayibonye, kandi iragarutse sasa. Iragarutse yongera ikore nk'ubwa mbere, iragarutse yongere ngo igire ibyo icanganyije, iragarutse ngo yongere igire ibyo ikuyeho, iragarutse ngo yongere ibyiri iduhaye, ibyiri ibyo itanze. Nahacu ho kwakira ibiganza iki gitondo, nako yo kurambura ibiganza tukakira muri iki gitondo. 24 nk'imboga zadendezwaho ingano. Iyi ni imigisha y'ibifatika, turabikeneye kandi turabikeneye. Hari imigisha yo mu mwuka, hakaba n'imigisha y'ibifatika, ngo tukiri mu isi Uwiteka azatugirira neza, tuzabona ingororano kandi tuzabona n'ubugingo. Umwami ahimbazwe. Tuzabona umugisha kandi tuzabona n'ubugingo. Ngo imboga zizadendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo. Umwami ashima, umwami yamamare. Hari ibyo Uwiteka yamanuye kandi ntabwo ari bikeya. Imboga zizadendezwaho ingano, kuvuga ngo ni ibintu bihagije, ni ibintu bikwiriye. Wari utwara umuntu ushobora kubona ibintu akabona ibintu bike bidakwiriye abana be, cyangwa se bitanamuhagije, ariko ibyo Uwiteka yazanye ni ibintu biduhagije, ni ibintu biri ku rugero rukwiriye, ntacyo turi bubure. Haleluya. ntakiri busigare, cyangwa se ntabwo turi bubone ibike. Oya, biruzuye, biradukwiriye. Aho mu rugo rwawe biraza bigukwiriye, aho mu bawe biraza bibakwiriye, nawe biraza bigukwiriye. Bihaze kwifuza kwawe, bihagije kwifuza kwanjye. Imana ihimbazwe. Imboga zadendezwaho ingano. Akira ingano Uwiteka yazanye rero. Buri wese agira ingano ze bitewe no kwifuza k'umuntu. Ngo kandi imivure izuzuzwa vino n'amavuta ya elayo. Ibi ni ibifatika ngo isesekare. Uwiteka rero turamushimiye, we wamanuye umugisha, we wadutekereje hari mu ijuru ryera, akavuga ngo iki ni igihe natanga umugisha, iki ni igihe narekura imvura y'umugisha ku rugero rukwiriye, iki ni igihe nasuka umugisha muri ibi bihe. Hari ibihe by'umuhindo n'ibihe by'itumba. Iki ni igihe Uwiteka, haleluya, buri wese agira umuhindo, bakagira n'itumba rye n'igihe cy'umuhindo. Ni ukuvuga ngo iki gihe, iki nyine icyo gihe uhagazemo ni igihe cyo guhabwa umugisha. Uyu ni umwaka wo guhabwa umugisha. Uyu ni umwaka. Abari maso, abakangutse bahagaze, abari kuba maso, abari kwegera Imana, abera bategereje bihanganye. Iki ni igihe cyo kubona imboga zuzuyeho ingano, cyo kubona imivure yuzuyemo amavuta ya elayo. Ndashima Imana. Mudamu umwe, mugabo yari yarakoreye Imana, ngo aragenda ajya kubwira Elisa ati nyaboneka turashize. Elisa aramubaza tufite icyo tutuvuta, kubera ko yari yarakoreye Imana amavuta, ahita aba umucuruzi w'amavuta n'ideni ririshyurwa. Icyo cyari igihe cye cy'ideni. Nawe ufite igihe cyawe urimo, ukeneye ko Uwiteka yagusukiramo imvura, yaba mu imvura y'umuhindo n'iy'itumba, maze imbuga zawe zikuzura ingano, zikadendezwaho ingano. Imivure yawe, ibigega byawe, imitiba yawe ikuzura mingano n'amavuta ya elayo.
isesekare. Bivuga ngo ni ibintu biri buguhaze isesekare. Biruzura. Urabona ko kundi bacugusa bikanarengaho, ujye usagurira n'abandi ubahe. Bivuga ngo ni ibintu biri buguhaze, ni ibintu biri bumare ikibazo ufite, ni ibintu biri burangize icyo wasabye Imana. Icyo kintu uhora wereka Imana kikarangira mu izina rya Yesu Kristo. Turashimira Imana rero, turashimira ijuru ryadutekerejeho, turashimira Yesu ko yatubonye akabona ko muri iki gihe twavushirizwa imvura, akabona ko iki gihe yaduha iyo mvura, akabona ko muri iki gihe natwe twahagarara mu mvura y'umuhindo y'umugisha, akabona ko muri iki gihe natwe itumba ryaza mu buzima bwacu, itumba ry'umugisha wo mu ijuru. Haleluya. Akabona ko uyu munsi imbuga zacu nta kintu kiriho hakwiye kudendezwaho ingano, akabona ko uyu munsi imivure yacu, imitiba yacu, ibigega byacu nta cyari kirimo, hakwiye kuzuzwamo vino n'amavuta bigasesekara, ntihagire icyo tubura, ntihagire icyo dukena, ntihagire icyo twifuza. Reka dushimire Imana. Shimira Imana uyu munsi ko Uwiteka duhaye umugisha usesekaye. Haleluya. Ndagushimira Mana. Papa, nguramburiye amaboko ko duhaye umugisha, uduhaye umugisha wuzuye, duhaye umugisha usesekaye, duhaye umugisha usendereye, uduhaye umugisha, uduhaye imvura y'umugisha. Turagushimira ko iki ari igihe cyo kunezerwa, kandi tukishimira imbabazi utugiriye, tukishimira ubuntu duhaye, tukishimira ukuntu wadutekerejeho, kukuntu uri Imana yibuka, so ko twibagirwa ngo oya, ahubwo uyu munsi wageze ku mazina yacu, wageze hahandi natwe Mwami watwibutse, wahagurukiye kuza kuduha umugisha. Imvura y'umugisha turayakiriye, turayakiriye mu biganza byacu, turayakiriye mu buzima bwacu, turayakiriye mu mibereho yacu, turayakiriye kuri uyu munsi, turayakiriye muri iki cyumweru dutangiye, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu. Mana himbazwa, Mana ushimwe, ushimwe kubw'iyi mvura y'umuhindo, ushimwe kubw'iyi mvura yituma itugwiriye nk'ubwa mbere, ushimwe ko wongeye kutugaruka ukadutabara, ushimwe ko wongeye gukora mu buzima bwacu, ushimwe ko hari ibyo usizeho, ushimwe ko hari ibyo usohoje, ushimwe ko hari ibyo ukoze, ushimwe Mana ko imbuga zacu zitabuzeho ingano, ahubwo dusukiye ingano tukadendezaho, ahubwo duhaye imivure yacu yujujwe amavuta ya elayo, ibyo dukeneye kubiduhaye Mwami, kandi biduhaye biduhagije ari byinshi ndetse bigasesekara. Urakoze Mana kubw'uyu mugisha, kubwa buri wese uzumva iyo audio cyangwa se akareba iyi video. Mwami Uwiteka, iri jambo risohozwe ku buzima bwacu, ku mazina yacu, ku rubyaro rwacu, ku munsi wacu, kuri buri saha y'uyu munsi. Turabigushimiye Mwami, wakoze. Himbazwa Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe. Yesu arakoze kutugirira neza. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Umunsi mwiza. Mwibuke gukora subscribe na share, ugira abantu byutsa basenge nabo bakira umugisha. Imvura y'umuhindo n'iyitumba nabo ibagereho, kandi bishimira Uwiteka udutabara mu makuba no mu byago. Imbuga zacu zikadendezwaho ingano, kandi imivure yacu ikuzura vino ya elayo. Ni Imana itanga umugisha w'ibifatika n'umugisha wo mu mwuka. Shalom.